bwa mbere tubashima tunabashimira cyane uburyo mwitwaye mu mukino w'ejo bundi na Benin twarabikurikiranye ntibyari byoroshye kujya gukinira mu kindi gihugu ariko byanga bikunda byaragaragaye ko hari umukino wabarebaga cyane wo mu kibuga ariko bitabujije ko n'umukino wo hanze y'ikibuga ubagira ushobora kubagiraho ingaruka ziri negative aho ngaho naho gushimirwa cyane ngira ngo abo twagiye tuganira twaravugaga ngo umukino wo hanze w'ikibuga mu burekera bari Kigali mwebwe muri muri Benin murebe umukino cyane wo mu kibuga bwa ubu rero ngira ngo icyagaragaye ni nacyo twifuzaga kumenya no kumenya uko mumeze no kureba imyiteguro niba igenda neza imyiteguro iri mu buryo bwinshi ngira ngo niyo mpamvu twashatse kubanza kubumva kugira ngo twumve imyiteguro yanyu kwitegura umukino no kwitegura byo kwitegura harimo nibindi bintu wenda bishobora kugira ingaruka kuri performance yanyu so iyi mikino rero cyambere cyo kuvuga ngo gushaka igikombe cy'Afrika ngira ngo iyi mikino ije nyuma yuko dushoje inama mpuzamahanga ya FIFA bikaba byaragaragaye ko ngira ngo na nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika yahawemo igikombe umwe mu ba Perezida bateza imbere umupira w'amaguru na siporo muri rusange mu rwego rwa Afrika ibi byose ni bigaragaza ko ku ruhande rw'u Rwanda ku ruhande rwa politike y'u Rwanda murashyigikiwe kandi uyu mukino urashyigikiwe ngira ngo by'umwihariko navuga football kuko niyo turimo ngira ngo byaragaragaye niba ubuyobozi bwa CAF ubuyobozi bwa FIFA butekereza guha umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu igihembo nk'umu president uteza imbere sport cyangwa se guteza imbere by'umwihariko football ngira ngo ni ibintu byakagombye natwe kuduhishema no kubitekereza mbere tukanabitekereza bikaduha n'imbaraga zo gutsinda cyangwa se kujya mu kibuga kuko ariko burya nta kiguzi umuntu yabona cyo kugira ngo ube wakinira ikipe y'igihugu ube wahagararira igihugu cyawe ube wajya mu kibuga uvuga ngo ngiyewe ndi mu kibuga kuberako mu bantu bose mu banyarwanda bose ni giye uhagarariye ni giye ugiye gutuma igihugu cyanjye kimenyekana icyo cyambere ni ishema nta nikiguzi ngira ngo cyabyo kandi twese turabizi namwe nziko mubifite ku mutima iki ni ukuvuga ngo twibukiranya neza turabizi tumaze gukina imikino itatu ya AFCON qualifiers ariko tumaze kunganya kabiri no gutsindwa rimwe ngira ngo amanota dufite twese turayazi ariko ibi ngibi ntago bigomba kuduca intege ngo bigomba kuduha imbaraga byaragaragaye muri Benin kunganya uburyo mwakinye discipline mwakinanye nubwo ibyakozwe byose byashakaga gukora kuri psychology cyangwa se psychology yanyu mu mutwe ariko ntibyashobotse mwagaragaje ko muri ku rugamba challenges zose zaza izo ari zo zose ntago zababuza gukora ibyo mugomba gukora cyangwa se gutsinda nkuko mwabyiyemeje nkuko nari mbivuze rero kuba bitari byoroshye kuri twebwe byagaragaye ngo niba biriya mwarabikoze noneho ibaze hano muri Kigali ngira ngo intambara yari hari cyangwa se reclamation zakozwe ku rwego rwa federation ya Ferwafa kwari ukuvuga ngo ni iki cyakorwa kugira ngo abantu bose bahaguruke ariko u Rwanda amavubi akinire mu Rwanda ibyo nabyo nubwo twabihawe cyangwa se nubwo babyemeye ariko birasaba ko abantu bazakina nta bafana ntago byatubuza intego twiyemeje cyangwa se intego mwebwe mwiyemeje icyangombwa nukumva ko muri mu rugo nukumva ko abantu bose bahari ahubwo muri hafi y'abantu bose kandi abantu babashyigikiye ngira ngo mwabivuze neza duheruka muri Cannes muri 2004 ashize imyaka hafi 20 u Rwanda rutajya muri Cannes
icyiza kirimo nuko namwe mwihaye intego yo kuvuga ngo turasubiramo nyuma y'imyaka ingana gutya dushobora gukora amateka yandi nkayo twakoze 2004 kongera kuzana umunezero mu banyarwanda kongera kuzana ishema mu gihugu cyacu kuko birashoboka kandi biragaragara ko namwe mufite uwo mutwaro mufite n'icyo kintu cyo kumva ngo aho turimo turagana tugomba gusiga amateka meza tugomba gusika izina rivuga ngo yewe kanaka na tumye igihugu cyanjye gisubira muri kane nyuma y'imyaka 20 ariko uyu munsi icyo twiyemeza no guhatana no gushiramo imbaraga zo kumva yuko muri iyi myaka yose ishize imyaka 20 mufite mu biganza byanyu amahirwe yo gusubiza urwanda n'abanyarwanda iryo shema ryo guserukira urwanda muri kane turabikorera abande murabikorera abande murabikorera abari inyuma yanyu murabikorera abato babareberaho bagira nico n'iryo shaka ryo kumva ko nabo bashobora gutekereza kuba bakinyi b'amavubi bejo hazaza uwo mubi uwo muhigo wonyine mureke ubatera imbaraga wo kumva ko tugomba gutsinda tugomba beneyo sinzi ngira ngo president yabivuze byo tugomba kubumvisha kuko ngira ngo urugendo twagenze mwaragaragaje imbaraga ko bishoboka mureke rero tubikore hanyuma ibindi dukomeze imyiteguro myiza tureke no kubatinza cyane ariko ntago biri butubuze ijambo ry'umunsi ryaro ryo ngiryo kugira ngo wenda tudata na focus icyatuzanye ariko noneho tuganire no kubindi Imigira kwemeye kwikipe y'Amavubi. Imigira kwemeye kutuga muri kane. Imigira kwemeye abakinnyi b'u Rwanda. Imigira kwemeye tubane n'abagabo. Imigira kwemeye.